Nongeye kwirwa abakurikira Rukumbi TV, nongeye kubasuhuza. Amahoro y'Imana akomeza abane namwe. Ndi The Highest Rukumbi, iyi ni Rukumbi TV. Icyo nababwira ni ugukanda subscribe kugira ngo ibiganiro bya Rukumbi TV bijye bikugeraho ku gihe. Ukande subscribe, ukande share, ukande like, ushyire igitekerezo cyawe muri comment kuri Rukumbi TV, hanyuma twese turusheho kubaka societe nyarwanda. Nkuko mubibona rero muri kamera za Rukumbi TV dufite umushyitsi hano, ni umugabo twasuye iwe mu rugo, sinzi n'abandi buvuge ngo ni umushyitsi cyangwa nitwe bashyitsi. Umugabo twamusuye ari we mu rugo, aratwibwira, atubwira amazina ye, atubwire niba yubatse, atubwire naho atuye, uko bahita muri aka gace, na cyane ko twebwe ari ubwa mbere tuhageze. Rero reka twakire umugabo hano twasuye, aduha ikaze mu rugo iwe, aduha ikaze mu rugo rwe, hanyuma turushaho kugirana ikiganiro kirambuye. Muri aho wa mugabo? Turaho. Amazina yanyu babita bande? Nitwa Harerimana Vianney. Harerimana Vianney, utuye inaha niho kavukire cyangwa se nawe waje ushakisha ubuzima, cyangwa uratubwira muri make uko wageze inaha, cyangwa se niba naho wavukiye uratubwira, uraturamburira inaha ni hehe, bimeze bite? Naje hano ntuye mu mudugudu wa Musavu, kagari ka Musavu, umurenge wa Juru, mu karere ka Bugesera. Naje nutse muri Nyabagendwa, umurenge wa Ririma. Naje ari ugushakisha imibereho. Ntuye ni mu nzu yanjye, nahangaha ndabakiriye aho kitaze kunsura, aha ni wanjye mu rugo. Murakoze. Murakoze cyane, aduhaye ikaze iwe mu rugo. Uyu mugabo arakoze cyane, ndamushimiye rwose, natwe twishimiye kuba duhawe ikaze muri uru rugo. Uyu ni umugabo nk'uko mubibona, afite ubumuga. Hari abajya bavuga ngo umuntu ngo abana n'ubumuga, ngo umuntu ngo ibiki n'ibiki, ya mazina za mvugo za kera zashaje, ariko ubu ngubu aho tugeze turavuga ngo umuntu afite ubumuga. Uyu muramubona rero, uyu mugabo afite ubumuga bw'ingingo, nta n'ikindi kibazo afite uretse ikibazo cy'ubumuga bw'ingingo, kandi nabyo ubu ngubu ntago bikiri ikibazo cyane. Hanyuma agiye kutubwira, ese ubu bumuga ufite warabuvukanye cyangwa bwaje ukuze, ese byagenze gute, imvo n'imvano y'ubu bumuga ni iyihe? Murakoze. Ubumuga bwanjye bwaje mfite imyaka 7. Mvukana n'abandi tuvukana bari Nyabagendwa, mfite mama na papa. Bwaje meze gutya, barambyaye mfite imyaka 7 tuba ku Gikongoro, tumujya Nyabagendwa, bageze runamugariye, ubwo byagenze gutya. Murakoze. Okay, ubumuga bwaje ufite imyaka 7. Nuvuga ngo mwavuye ku Gikongoro, mwimukira inaha mu Bugesera, mutura aho hantu bita Nyabagendwa, ufite ubumuga. Wamugaye ugeze inaha mu Bugesera. Ese byatewe n'iki? Uburwayi. Wowe ni ubuhe burwayi bwaguteye icyo kibazo? Ni imbasa. Ni imbasa. Abakurikiye Rukumbi TV murabona ko uyu mugabo arabyibuka neza, ku myaka 7 nibwo yagize ubumuga. Yagize ubumuga atewe n'imbasa. Rero nkuko mubibona kuri kamera za Rukumbi TV, tugenda tugera ahantu hari abantu bafite ubuzima butandukanye, babayeho mu buzima butandukanye, ababayeho mu buzima bwiza cyangwa se bubereye, bugaragara neza, n'ababayeho mu buzima busa naho bugoye. Nkuko mubibona uyu mugabo rwose, ikiganiro cya Rukumbi TV twise ngo gira icyo ukora. Gira icyo ukora. Niba ufite umutima wo gufasha, niba ufite iyo nkomanga ku mutima, gira icyo ukora, uyu mugabo nawe abashe kubaho mu buzima yishimiye. Inkunga yose uko ingana
niba ubifite ku mutima, niba ufite ubushake, inkunga yose yagira ikimumarira. Rero muri kamera za Rukumbi TV, aho muri screen zanyu hari nimero za telefone mushobora kunyuraho niba wumva hari icyo wafasha uyu mugabo nawe ubuzima bukaba bwiza, ushobora guhamagara cyangwa se ugakoresha iyo nimero, hanyuma inkunga y'uyu mugabo wamugeneye ikamugeraho nta gushidikanya. Wa mugabo, nishimiye kuba mbashije kubona umuntu tuganira nkawe. Ese kuba ufite ubumuga hari ikintu wumva byaguhungabanyijeho mu mibereho yawe? Kirahari. Nk'igiki? Bwira abantu bakurikiye televiziyo yacu. Ikibazo cyanjye kuba abana n'ubumuga gutya, iyo nza ko hari nk'andi muzima afite byinshi ndi gukora, ari gukora n'ubumuga gutya, byarambaje ko nafite amaguru n'amaboko, ariko bigenze neza nako nanjye nakwibeshaho, nkajya nk'inzu yanjye neza gutya, nanjye nk'abantu heza, nanjye nkaba mfite ubuzima bwiza. Murakoze. Okay, uti iyo ntaza kugira ubumuga hari byinshi mba naragezeho nk'uko n'abandi badafite ubumuga babigeraho cyangwa se babigezeho, ariko jewe ndabona ukomeye. Ntabwo ari cyane. None se ushaka ngo bibe cyane gute kandi ufite inzu, ufite umudamu, ufite abana, ndakeka ufite n'isambu wenda naha twicaye n'iwawe? Nta sambu mfite, ni mu kibanza gusa. Nuko bimeze gutya, abantu bajya bamufasha bakamfasha bakanyubakira bakanenga nk'uko nyine ntawe wigize neza nk'itorero kaza kamfasha, tubakorera n'ibindi nkiburaho nyine. Imana igize neza nanjye nkamererwa nk'abandi, nkabona bifatika by'ubushobozi, nkaba imibereho myiza. Ni ukuvuga ngo iyi nzu turi kubona hano ni abantu bagiye bagufasha, abagira neza, itorero n'inzego za leta nibo babigizemo uruhare kugira ngo ube ufite aho utaha, ufite inzu imeze gutya, nubwo itarakorerwa neza amasuku nk'uko byifuzwa, ariko ni iyawe kandi hari abagufashije kugira ngo ubigereho. Abo bantu ababigizemo uruhare cyane ni bande? Abigizemo uruhare ni itorero. Ni itorero. Iryo torero dufite amatorero menshi, ese ni irihe torero? Anglikani. Itorero ry'Abanglikani. No, hanyuma uruhare rwa leta mu mibereho yawe ubu ngubu rwo nturuhe? Urwego rwa leta no yabyo bijyanye na VOP mudufaga tumveshaho buri kwezi, rimwe na rimwe ntabwo bigenda ubona. Utufaranga twa VOP hari igihe rimwe na rimwe tubona. Okay, ni byiza cyane, turashimira leta, turashimira itorero ry'Abanglikani mu kugerageza guhindura ubuzima bwawe. Ese aho mwari mutuye Nyabagendwa, kuki wavuye iyo za Nyabagendwa ukaza inaha mu uyu murenge wa Juru? Ese ho byari bigenze biti? Aya murenge wa Ririma ntago nabonaga bitameze neza, umubiri wanyu ubushobozi ntago bitanyemere neza, ndabakanje muri Musovu ndebe ko nawe imibereho hose bari gushakisha, ariko uko biri hakimana ari kugenda igira, ariko ni Imana igoze igakora, nkagoza nayo nshaka gutera imbere nk'abandi kurushaho nari mvuye. Murakoze. Okay, nuvuga ngo aho umuntu n'ubundi aho abona ashobora guhigira bigakunda, niho umuntu ahigira. Nuvuga ngo nibyande bavuga ngo akanyoni katagurutse ntikamenye iyo bweza, sibyo? Uvuye mu murenge wa Ririma uje mu murenge wa Juru ushakisha ubuzima. Ese hari icyo ubona cyahindutseho ku buryo wavuga uti hari itandukaniro aho nari ndi mu murenge wa Ririma no mu murenge wa Juru ubuzima bwarahindutse? Hari itandukanyirizo ko aho nari ndi, inzu nari ndimo ntabwo anganaga n'iyi, yari ntoya ariko itameze neza. Cyo nta shimira leta nuko nayo iri kuza kumfasha nkabitizigana gutya, ariko kaba na mituweli kanyishyurira, ariko ntacyo nashinza leta.
uti ntacyo nashinza leta. Muri make rwose leta yagize uruhare runini kandi na n'ubu iracyakora. Ufite umudamu bangahe? 4. Abadamu 4? Umudamu umwe n'abana 4. Umudamu umwe n'abana 4. Abana uwa mbere afite imyaka ingahe? 13. Ubwo se washatse ufite imyaka ingahe? 28. Ubwo se bwo ufite ingahe? 50. Kiko ndewe uri umusore. Oya. None se ndabona nkuruta. Okay. Umudamu wawe niwe mudamu wa mbere washatse. Tuzi ko abantu bafite ubumuga kugira ngo abone umudamu cyangwa se tubone abo twubakana urugo bigora. Ese we ntabwo byakugoye? Ntabwo byangoye. Yaragukunze nawe uramukunda cyane rwose. Kugeza na n'ubu mumaranye imyaka ingahe? Tumaze imyaka 40. Cyane kabisa, ni ibintu byiza byo kwishimirwa. Nuvuga ngo akuba hafi, uramwubaha nawe akakubaha. Cyane rwose. Nta kibazo. Nta kibazo cyari rwose. Murafatanya, niba we abasha kujya mu murima gahinga. Nawe ugashakisha aho uri bukuru ubushobozi, ukaza nawe akazana mugahuriza hamwe. Tugahuriza hamwe rwose. Ni ukuvuga ngo kandi hari n'abantu badafite ikibazo cy'ubumuga batabayeho nk'amwe, ushobora gusanga byarananiye kugira ngo babane neza nk'uko mubanye. Cyane rwose. Wahabagiriye ihe nama? Wahabagiriye ihe nama? Nabagira inama kugira nabo bahuze, bubake, bahuze ibitekerezo. Wavuze uti hari icyo leta yakoze, hari icyo itorero nsengeramo cyakoze, ariko turabizi ubuzima tubayemo twese, abadafite akazi ka leta, ni abacuruzi, abatari abacuruzi, ni abahinzi, kandi twabonye ko watubwiye ngo hano ni mu kibanza gusa nta sambu. Hanyuma kandi turabizi neza ko kugira ngo umuryango cyangwa se urugo rugira ubuzima bwiza, nuko rugomba kuba hari ibyo bintu. Niba utari umukozi wa leta uri umucuruzi, niba utari umucuruzi uri umuhinzi. Ese ufite aho uhinga? Aho mfite. Hanyuma umudamu wawe umufatanya, umufasha wawe ni umuhinzi. None kugira ngo abone aho ahinga bigenda bite? Ubishyiramo izihe mbaraga? Kangwa nahinga cyane nk'ahantu ari nk'umuntu turangiza ati ngo no bereko mu ibijumba cyangwa se tera dushyimba nk'uko nyine. Hanyuma hari byinshi umuryango ukenera. Hari ishuri kugira ngo abana babashe kwiga. Mu kwiga abana bigaruguriye, iki kingwara cyo kwiga ni ukubona ibikoresho, amakaye n'amafaranga y'igihembwe. Murakoze. Nuvuga ngo abana bariga nta kibazo, ikikugora ni ukubabonera ibyo bikoresho byo kugira ngo babashe kwiga. Banyarwandakazi, inshuti za Rukumbi TV, twongeye kubasaba kugira ngo mugire icyo mukora, ubuzima bw'umuryango w'uyu mugabo bubeho nk'uko bugomba kubaho. Inkunga yawe uko ingana kose, 1,000, igiceri kimwe, birahagije kugira ngo ubuzima bw'umuntu buhinduke, bumere neza, umuntu nawe abeho yishimiye ko ari ikiremwa muntu. Hanyuma mu itorero, ese iyo udafite amaguru cyangwa se ushaka kugenda, ushobora gukoresha, bamwe tugenda n'amaguru, abandi turatega ibinyabiziga bitandukanye. Ese iyo ugiye ku rusengero ugerayo uti? Yenda n'akagare kandi mfite hano. Akagare uragafite? Ese ako kagare kabonetse gate? Ni leta yakampaye. Ni leta yakaguhaye. Ubu nuvuga ngo iyo kagize ikibazo ubigenza ute kugira ngo kakomeze kugufasha mu bikorwa byawe? Kujya gukoresha bakora amagare. Ntabwo bikugora? Birangora, ariko hajya nk'umwana n'umujyaneza akakankorera. Okay. Uti hari igihe mpura n'umugiraneza akakankorera. Mwongeye kwirirwa
abakurikiye Rukumbi TV mukore subscribe kugira ngo ibiganiro bya Rukumbi TV bibagereho ku gihe. Turi kumwe n'umugabo hano, umugabo ufite ubumuga bw'ingingo nk'uko mubibona, ariko mu mutwe ni muzima. Afite ibiro bike ariko umutwe we upima amatoni n'amatoni mu bwenge. Umugabo wabashije kwiyubakira inzu, wabashije kuva aho yavuye akagenda ashakisha ubuzima kugira ngo arebe ko ubuzima bw'umuryango we bwagenda neza. Uyu mugabo hari abashimira, wenda hari n'abanenga, birashoboka. Ese uretse itorero watubwiye na leta, abandi bantu wumva ushimira bagize icyo bakukorera, icyo bakumarira mu buzima ni bande? Ni abatanyi b'imidugudu nabo bashaka kundwanaho, bakama ibyo kurya, bakama n'agasabune. Ibyo ndabashimira nabo, Imana ijye ibaha umugisha. Murakoze. Imana ibaha umugisha, nanjye rwose mbasabiye umugisha. Abaturanyi kandi byumvikana ko aturanye n'abaturanyi neza rwose, nanjye mbasabiye umugisha abaturanyi baturanye n'uyu mugabo. Ese ababyeyi bawe baracyariho? Ababyeyi barahari, ariko mama wanjye nawe yararwaye, yaheze mu buriri, ntakwemereye. Batuye hahandi watubwiye Nyabagendwa? Nyabagendwa, mu kagari ka Nyabagendwa. Okay. Muri abavandimwe bangahe wavukanye n'abavandimwe bangahe? Uri uwa kangahe? Njye fura y'iwacu. Ni wowe mfura y'iwacu iwa mu rugo. Hanyuma abandi bavandimwe baje bakurikiraho nyuma ni bangahe? Umunani. Mwavutse muri umunani. Ese wowe wabashije kwiga? Ntabwo nigeze niga. Kubera iki? Kuko wari ufite ubumuga? Nayo mfite ubumuga. Ariko abantu bafite ubumuga bariga? Ariko ntabwo nabonye ubushobozi bwo kujya kwiga. Ni ukuvuga ngo ubushobozi nibwo bwabaye bukeya. Okay. Ariko nubwo utize ariko uzi ubwenge cyane. Ubu se ko hari amashuri y'abantu bakuze, bashobora kujya wakiga atarazi gusoma, none hakamenye gusoma, wowe byashoboka ko ujya mu ishuri ukaba uvuga uti noneho ngiye gushaka kugira ngo umenye gusoma? None kutajyayo? Nuko naza amashuri. Ngo nahagaze amashuri ari uyu mugabo aratubeshye. Amashuri twagiye tuyacaho hano, twagiye tuza hano, amashuri arahari. Ahubwo vuga uti wenda umwanya kujya kwiga no gushaka ubuzima bw'umuryango nicyo numva jyewe gishobora kuba imbogamizi kuri wowe. Okay, murakoze cyane. Umugabo uri hano aradusekeje ngo ntagaze aho amashuri ari, ariko aratubeshye mu by'ukuri, kuko amashuri ari ahantu hose. Ariko nta kibazo kuba utarageze mu ishuri, uko biri kose ikigaragara ni uko aritunze kandi atunze n'umuryango. Wa mugabo, se hari itungo ufite? Itungo ntajya mfite. Nta n'iririnda urugo? Ndabifite rimwe ry'umwana yakuye mu mushinga. Yakuye mu mushinga? Amatungo rero, amatungo ni menshi. Hari n'amatungo arinda urugo, ntago yazi? Oya, irinda urugo ntabyo. Amatungo arinda urugo? Ushobora kuba utunze ihene, ushobora kuba utunze inka, ushobora kuba utunze ingurube, ushobora kuba utunze n'ipusi, n'imbwa, buriya n'itungo n'iyirinda urugo nashaka kuvuga. Okay. None ese iyo ibihe bigoye tujya tugera mu makirize, ugasanga n'abacuruzi ntabwo ibintu biri kugenda neza, nta mukiriya uri kwinjira, niba uri umukozi wa leta ukwezi kwatinze gupfa, ibintu bimeze nabi. Ese iyo hajemo ibyo bihe, wowe ubukungu bwifashe nabi mu mufuka wawe, ubigenza ute? Urituriza Imana igakora ibyo, ukavuga uti Imana. Okay. Ariko abaturanyi bakuba hafi cyane. Abo baturanyi rero rwose tubakomera amashyi,
kandi bakomereza aho kabisa, bafatanye n'itorero, bafatanye na leta n'abakurikiye Rukumbi TV nabo bagira icyo bakora kugira ngo ubuzima bukomeze kandi bugende neza. Kora subscribe, kora share, kanda like, shyira igitekerezo cyawe muri comment, byose naho hasi munsi ya video uri kubona muri screen yawe. Nimero ushobora kunyuzaho inkunga y'uyu mugabo nayo iraho muri screen zawe kuri Rukumbi TV. Genda The Highest Rukumbi, turacyaganira n'uyu mugabo. Ese ariko ugifata ku gasembo yara aya uri umurokore? Nese iyo ugize akanyota ukicisha iki? amazi yonyine. Kubera iki uhitamo kunywa amazi? Ni idini cyangwa ni umwanzuro wafashe cyangwa ni ubuzima? Ni umwanzuro nafashe no kurwaye bwo mu nda. N'uburwayi bwo mu nda. Urwara iki mu nda? Urwara igifu. Igifu kigatuma utabasha gufata ku kantu gahiye. Kandi abenshi bazi ko akantu gahiye kagira ikintu koroshya mu nda. Aya kuri wowe ntago bishoboka. Okay, none ubwo ngubwo mu bintu byo kurya ukunda kurya iki? Mu byo kurya ibijumba ndabirya, umuceri, ibirayi, inyama, no kunywa amata gusa. Atubwiye ibyo akunda kurya, ibyo wanga ni ibiki? Byanga mu nyama n'inyama z'intama. Inyama z'intama. Ariko akabenzi ni sawa. Aya nawe akabenzi ni sawa, genda kwagushimiye buriya ni sawa, uzakaryeho wumve. Aya ni icyaha se? Aya nabakarya. Okay. Kubera icyo utakarya? Sinzi, ariko je uzanda nkurarikiye kuzakaryaho ngo wumve. Rukumbi TV mwongeye nanone kwirirwa. Twageze muri rwa rugo rwa wa mugabo nkuko mwabibonaga twaganiriye, ariko noneho tugeze ku mudamu we, umutambukanyi mwiza cyane, witonze, witurije, uvuga make uko bigaragara. Rero ari kumwe n'umufasha we, ariwe twarimo tuganira cyangwa se ariwe twaganiriye kuri uyu munsi mu murenge wa Juru mu karere ka Bugesera, bahita Imusovu. Musovu, umurenge wa Musovu, akagari ka Musovu, akagari ka Musovu, umurenge wa Juru. Uyu ni umudamu. Mwiriwe mama? Mwiriwe neza. Muragerageza muvuge cyane kugira ngo abakurikiye Rukumbi TV bazabashe kumva neza cyangwa se babashe kumva neza ikiganiro tugiranye. Muragerageza kuzamura ijwi. Mwiriwe neza. Amazina, muratubwira amazina, muratusangiza muri make ubuzima bw'uyu muryango, kugira ngo umugabo yatubwiye uburyo abanye n'umudamu, uburyo abanye n'umuryango we, ariko kandi ugasanga hari abatabasha kubigeraho. Uratusangiza muri make ubuzima bw'uyu muryango,
umufasha wawe abana uratubwira muri make kugira ngo bibere icyitegererezo n'abandi mbese n'abatumvaga ko bishoboka bumve ko bishoboka. nitwa Ntawugurimana Veneranda, ndi umumama w'abana 4. Njyashima Imana yuko nubwo umutware wanjye abana n'ubumuga ariko Imana iduha kumvikana tugahuza. Icyo nsaba nubwo tujya duhura ubuzima bujya butugora, ariko icyambere nuko twubakanye neza kandi tukaba duhuza. Ni byiza cyane rwose, urumva ni ibintu bishimishije abantu batandukanye mu buzima bw'igihagararo uko tubibona. Umwe afite ubumuga undi nta bumuga afite, kugira ngo bahuze nuvuga ngo Imana iba yakoze akazi gakomeye, iba yakoze ibitangaza. Ese mu baturanyi cyangwa se n'ahandi hantu mugenda mugaragara bazi ubuzima bwanyu, ese ubona abantu babyakira bate, babyibazaho iki? Abantu bagenda babireba nyine, bakagenda bagira impuhwe, bakavuga ati turengere uriya muryango turebe ko wabaho, kabamo abamuha ibyo kurya, kabavuga ati yakira igiceri ugura isabune. Ubwo ni ubwo buryo tugiye tubayeho. Nta bakugira inama yo ko wamusiga ukaba wakwishakira undi udafite ikibazo? Oya, njye ntabwo namusiga kuko twabanye n'ubundi ameze gutya, kuko n'ubundi nza kuba ndi umusiga sinari kumusanga. Ni ukuvuga ngo icyo Imana yifatanyirije ntawe ushobora kugitandukanya. Nari nkubajije ngo nta bantu bigeze baguca intege bakugira inama yo kuvuga ngo ese we nta kibazo ufite, uri muzima, niko abantu bavuga, uretse ko n'ufite ubumuga nawe ntabwo aba yarapfuye, aba ari muzima, wenda icyo aba abura n'izo ngingo ariko aba ari muzima. Ese nta bantu bajya baguca intege bakakubwira ngo ese iki, ukumva nawe koko ugiye urabyumvise wenda kumva wanabikora? Abantu bo ntibabura, harimo abavuga ati ese ubwo wasanze umuntu ubana n'ubumuga uri muzima ukiri mutoya, ariko buriya hamwe n'Imana nyine urabihorera nyine mukabana n'umufasha wawe neza nta kibazo cyane. Uti rwose abantu bo ntibabura kandi babaho mu mibanire y'abantu, ntago babura. Nibyo ndi bavuze ngo hari abantu haba n'uruntu, ariko uti icyo Imana yifatanyirije ntawe ushobora kugitandukanya. Mufitanye abana 4, mufite abahungu bangahe n'abakobwa bangahe? 3 n'umukobwa umwe. Abahungu 3 n'umukobwa umwe. Ese ubuzima bw'uwo muryango nkawe udafite ikibazo, uvuga uti nigiye ushobora kujya guhinga, nigiye ushobora kujya gusenya, nigiye ushobora kujya kuvoma, ese uba wumva nta umutwaro bigushyiraho ku buryo ushobora kwinubira ubwo buzima ukumva ko rwose bigoye kuguma kububamo? Ubwo buzima ntabwo wabwinubira, ariko gusa ari nk'ibimfashije nkaba nabona nkaho guhinga hanjye, ntagenda nk'ubu mbwira umuntu ati mpako mpingamo, akaba ari ahanjye byamfasha. Uti wampa aho nshobora guhinga nkakuramo igitunga umuryango wanjye byamfasha. Ese wumva uzabigeraho mu buhe buryo, binyuze mu zihe nzira, ufatanyije n'umufasha wawe? Wumva bizakorohera kugira ngo icyo cyifuzo cyawe ukigereho? Icyo cyifuzo cyanjye kugira ngo nkigereho, nk'ubu umuntu abashakisha abagira neza bakadufasha tugatunga abana, ariko noneho hagize n'abandi bagira neza bamfasha, byibura nkabona nkaho guhinga baba bakoze. Muri make ikintu wumva kikuvuna mu mibereho y'uyu muryango wawe ufatanyije n'umufasha wawe, na cyane ko mubanye neza rwose nta n'ikibazo, kandi bigaragara ari wowe
ari umufasha wawe, biragaragarira amaso y'abantu ndetse n'abaturanyi bababa hafi nabo bigaragara yuko rwose mubanye neza nabo muturanye. Ese abo baturanyi mubashimira mute? Ese nta bantu bajya bagerageza no kumva ko babahohotera bitewe n'imbaraga zanyu nkeya? Oya, abaturanyi duturanye ni abaturanyi beza, baradufasha mu buryo butandukanye kuko baba baruzi ubuzima umutware wanjye abayemo nta kibazo. Okay, murakoze cyane. Ese umwana wa mbere yiga mu wa kangahe? Umwana wa mbere yiga mu wa 4, uwa kabiri yiga mu wa 2, uwa gatatu ntaratangira, n'uwa 4 ntaratangira. Ikikugora kugira ngo abana babashe kubona ishuri, babashe kubona ubuzima, na cyane ko n'abana kandi abana baba bumva ko umwana umubyeyi ari umwami, nta kintu na kimwe yabura. Ese ikintu kikugora cyane cyangwa se kibagora nk'abayoboye uyu muryango kugira ngo abana babashe kubaho mu buzima bwa nyabwo, wenda reka tuvuge ngo bwiza, ariko nanone wenda imbogamizi ntizabura, ariko ikibagora cyane kugira ngo ubuzima bw'umuryango cyane cyane abana, ishuri, ubwisungane, iki ni nk'iki? Murakoze. Ubwisungane mu kwivuza leta irabudutangira bwo nta kibazo, ariko nk'amaniforome, amakayi n'amakaramu, ibyo bintu hari igihe bijya bitugora, ubwo kugira ngo tubibone akaba ari nk'umugira neza ubiduha kugira ngo umwana abashe kujya kwiga. Bagira neza bantu mukurikiye Rukumbi TV, muri kumva uyu muryango ikibagora, icyo leta yabafashije, itorero basengeramo icyo ribafasha, ahasigaye namwe rwose mugire icyo mukora, ubuzima bw'uyu muryango buhinduke kandi bukomeze. Ese icyo mwakwifuza wenda ku bantu bari kudukurikirana batureba cyangwa se n'abatwumva, ni iki mwakwifuza wenda mwumva gishobora guhindura ubuzima bwanyu? Watubwiye uti wampaho mpinga hanjye ibintu byagenda neza. Ese ikindi wumva wakwifuza kugira ngo bigaragare ko ubuzima buhindutse nk'iki? Murakoze. Mbonye n'amafaranga nanjye nkaba nareba nk'utuntu nacuruza byibura tukajya tunyunganira muri ubwo buhinzi, byamfasha. Urakoze cyane. Nk'uko mubibona bantu mukurikira kuri screen za Rukumbi TV, harimo nimero za telefone mushobora kunyuzaho ubufasha bw'uyu muryango uko bungana kose. Ntabwo bisaba ibirenze, ntabwo bisaba ibihambaye. Uko wifite, uko uhagaze, nawe gerageze kugira ngo ubisangire n'abandi, twubake sosiyete nyarwanda. Nicyo cyatuzanya aha, twaje gushaka uyu muryango ngo tumenye uko ubayeho, tumenye icyo bakeneye, tumenye ikibagora, hanyuma twese duhagurukire rimwe, twese nk'abitsamuye turebe ko uyu muryango wahindura ubuzima kandi bugahinduka neza cyane nk'abandi. Dusoza twagira ngo umutware nawe w'uru rugo, uyu mugabo twasuye, nawe agira icyo yisabira abantu bakurikiye Rukumbi TV, abanyarwanda bafite umutima wo gufasha, bafite ubushake. Ibi ngibi ntawe bitabaho. Yatubwiye ko yamugaye afite imyaka 7. Uretse no kuba afite imyaka 7, niyo ufite imyaka 50, 30, wari umusore, wateraga umupira wawe, wanyongaga igare ryawe, watwaraga moto yawe, watwaraga imodoka yawe, wakubitaga ishoti rikarenga imisozi rigafata iyindi, bikugeraho nawe ugasanga ufite ubumuga kandi utahamagaye. Nta numwe wabihamagaye, byose tujya kubona tukabona biraje. Ntawe bitabaho rero, niyo mpamvu twese tugomba gufatanya. Buri muntu ku bushobozi afite, umutima wa kimuntu, akabasha kugira ngo n'undi nawe abeho neza.
kuko baravuga ngo akebo kajya iwamugarura. Iyo uhaye ubabaye buriya uba uhaye Imana, kandi Imana tuzi ko ari yo ikize kuturusha. Ariko baratubwira ngo niba uhaye umukene, niba ufashije utifashije, buriya nta kindi uba ukoze, uba ukoreye Imana. Dukorere Imana ubuzima bw'uyu muryango buhinduke. Ni Rukumbi TV, ndi The Highest Rukumbi. Reka tubaze uyu mugabo, ese ni iki wowe rwose ubona cyagufasha abakurikiye Rukumbi TV bashobora kuba bakora bakavuga ati koko uyu mugabo cyangwa uyu muryango nicyo koko ukeneye cy'ingenzi? Mwakoze TV, ikintu bisabira nuko mwamufasha bwahoraho kago birangi merwe neza, kugira ngo ni inzu ndimo bimeze neza, abantu basukuye, abantu bamugisha. Okay, murakoze cyane. Ati rwose ndi mu nzu ariko idafite amasuku kubera ubushobozi buke, ariko mbonye ubushobozi nkayikorera isuku ikamera neza, ku buryo nuwansura, ku buryo nagira n'ibirori abantu ntumiye bakaza bicara ahantu heza. Icyo kintu cyanshimisha. Umufasha we nawe ati uwampa byibuze ahantu hanjye nshobora gukora nkabasha gukuramo ibitunga umuryango. Ati ndamutse mbonye n'ubundi bufasha nanjye nkajya mu gasoko nk'abandi, biranashoboka ko n'iduka warishinga, sibyo? Ubonye ubufasha ukamera neza, n'imodoka wayigura mama. Nayigura Cyane rwose. Ariko nahacu nahawe buri wese kugira ngo ubuzima bw'uyu muryango buhinduke bumere neza. Ntago twakubwira ngo kora iki, icyo umutima wawe uzagutegeka nicyo uzakora, kandi tukaba tuzagushimira ibyo wabashije gukora, umuryango, aho wabikije ku Mana, Nyagasani akaguha umugisha bitewe n'ibyo wakoze. Dusoza ni mama, gira abantu ushimira rwose bagufashije rwose mu buzima bwawe, ku buryo niba nabyumva bazavuga ati bura ibyo twakoze ntago twataye hasi, umuntu twafashije aracyabyibuka ko twamufasha. Buriya tujya tuzirikana abantu batugiriye nabi, ariko abatugiriye neza ntago tujya dukunda kubibuka. Gira bushimira, niba ari nabo unenga ariko unabanenga, kuko buriya mu muco w'abantu cyangwa abanyarwanda gushima no kunenga bibaho. Murakoze. Shimiye abantu ubwo nari ndi mu bukode bemeye uko mva mu bukode bakemera kuduhaho kuba. Imana ijya ibaha umugisha, kandi n'abaturanyi duturanye neza bajya bamenya ko umwana yaburaye. Imana nabi ijya ibaha umugisha. Imana iha umugisha abaturanyi, Imana iha umugisha abantu bose bagerageza kumenya ubuzima bw'uyu muryango kandi bakabufasha. Papa nawe gira icyo ushimira abantu dusoza. Ndashimira abantu bose bambaye hafi, ari itorero, ari abaturanyi na leta y'ubumwe Paul Kagame. Nawe ndamushimiye kubyangizaho, ari mituweli, ari bya VUP. Ndamushimiye, Imana ibahe umugisha. Murakoze kuba mwansuye. Okay, murakoze cyane abakurikiye Rukumbi TV. Dusubikiye ahangaha ikiganiro twagiranye n'uyu muryango. Nkuko mubibona, ni umugabo ufite ubumuga, umugabo ukuze, umugabo ufite umuryango, ufite umudamu n'abana. Rwose ubuzima babayemo mwabubonye, inzu ye, uburyo abayeho, byose murabibona. Rero nahacu nahawe kugira ngo ubuzima bw'uyu muryango bugende neza. Turabashimiye. Mukurikire Rukumbi TV, kore subscribe, ukande share, ukande like, ushyire igitekerezo cyawe muri comment, ushyire inkunga yawe kuri nimero ziri aho muri screen yawe, hanyuma ku buryo ejo cyangwa ejo bundi tuzagaruka uyu mugabo tumushyikiriza inkunga ihindura ubuzima bwe kandi yaturutse muri mwebwe. Ndabashimiye, mbakuriye ingofero mwese.
ibiganiro bya Rukumbi TV birakomeje. Amahoro y'Imana akomeze abane namwe. Ndi The Highest Rukumbi, iyi ni Rukumbi TV, nakagaruka.